bose baba big energy imbere cyane. WhatsApp kabisa. Iyi ni big energy challenge, big energy. Yeah. Yago pondata abantu bamugenzeho cyane, abantu bashaka kumenya cyangwa bashaka kumukorera iyicarubozo yagiye abagarukaho. Benshi cyane yagiye abanotinga agaragaza ibintu bagiye bamukorera mu rungi sabe wamurwanyije guhera ku ntangiriro gicinga canuye. Yamugarutseho agaragaza ibintu byinshi yagiye amukorera, uburyo yamuteje abantu, amukomanyiriza abantu hose agerageje kugenda ashaka kwikorera. Agaruka kuri ba Bruce Melody banze kumufasha mu biki, mu gitaramo cye bakamukomanyiriza, ahubwo nabo baterankunga. Bruce Melody yamubeshya abaterankunga, ahubwo nabo yishakiye akagenda bakomanyiriza. Agarutse ku bantu benshi bagiye bamurwanya cyane muri iyi sinema Yago, ariko akabereka ko big energy zihora ari big energy, ari wala swaga big energy, big energy, big energy again, big energy. Ya gupunda atire yagarutse kuri element ele usigaye nawe washatse kumugendaho bwa tipeti uracyari umwana icare wige. Yagarutse ku bantu nka ba DC cream, agaruka ku bantu bose bagiye bashaka kumumenyera, abwira tipeti peti muri abana nimuzamenyere, muri abana mwicare mwige, mwicare mwige, muri abana mwe. Agaruka kuri ba DJ Brian, DJ Brian yagarutse hano aravuga ko DJ Brian arimo gushaka mission afite, bamutumye ngari yo kuzana abana mu burezi bien na jihad. Amuvugaho jihad yakubisema kantu kaka locket, begin the locket, one shot locket, one shot locket, begin the one shot locket. Yamutaye makana umwana witabagwe, amwereka ko atamenyerwa. Yababwiye kuva kera ati bamureke, bamureke, ara baranga. None rero yababwiye ko atamenyerwa. Yago pondo ati kaba yababwiye, yabahaye last warning, last warning, ngafite traces za danger. Afite amatresi ya danje, yavuze ko afite n'amatresi atandukanye abantu batazi, a locket, one shot locket, kubongera kumumenyera abereka. Kakajwi rero urabona kavuze kuri Yago Pondat amurengera, agenda avuga byinshi kuri Yago Pondat, umwana witabaga bagiye bamenyera cyane. Ariko Kakajwi akaba atajya ashyigikira abantu bamenyera abandi, usanga barimo barahemukira abandi. Wumvishe ko agenda amurengera. Jya niba utarakora subscribe, banza umanuke hasi ukore kuri subscribe, kore like, kore share, tele comment. Niba ukunda Yago Pondat, niba uri umu big energy, wandike hasi uti big energy hejuru, big energy. Niba ukunda Kakajwi, genda ukore subscribe kuri channel ya Kakajwi, ariko utambere na mbere banza umanukore hano kuri subscribe. Mu Burundi hose turabakunda cyane, abarundi batagaragaza ukunda, abanyarwanda hano hose aba big energy bari, ndetse n'abantu bakunda iyi channel ndetse bakunda na Kakajwi, like, subscribe, comment, tujye tuzatamatona. Ciao ciao.